umwami ni mwiza pe we Yesu urabihamya Yesu urabihamya we Yesu urabihamya we Yesu urabihamya we umwami ni mwiza pe umwami ni mwiza pe Yesu urabihamya Yesu urabihamya we Yesu urabihamya we Yesu urabihamya we umwami ni mwiza pe umwami ni mwiza pe Yesu urabihamya we Yesu urabihamya we Samuiganza Yesu urabihamya we Ay Yesu urabihamya we yarambabariye yarakubabariye yarambabariye yarakubabariye Yesuwa wakoze umurimo ukomeye uhibazwe turagushimye Yesu uhibazwe manura imbaraga uri byizigiro manura imbaraga mana we uri byizigiro manura imbaraga uhibazwe uri byizigiro mana we ni wowe buturo ni wowe mashimwe ayaba tugufite mwami uhibazwe iyo tugendana nawe wamuvugirize Karuru Kashi ni wowe buturo k'imitima yawe
mashimwe ni wowe mashimwe mana we tugufite mwami nukuri iyo tugendana nawe twese zakwamamaza twese zakwamamaza we uhimbazwe Yesu zakwamamaza we niwamamare tugire dutya twese niwamamare mana we uhimbazwe Yesu bongera rimwe niwamamare yose kumenya Yesu ai niwamamare nukubitereza amashi menshi cyane mwami mwiza cyane n'umwami mwiza w'amahoro. twaguturaga izo ndirimbo mwami w'abami, imitima yacu yaratabawe, waradutabaye, waduhaye kumenya izina ryawe, waratubabarire, nta rubanza tugendana, dutekaniye muri wowe, wowe wadukijije, wowe watubabariye bya byaha byinshi. Narinde wo gutabarwa, narinde wo kubabarirwa, narinde wo guhabwa ubugingo buhoraho, narinde wo guhabwa umurage, nanjye nkaraganwa na Kristo. Imitima yacu iragushima mwana, uri uwo kwizerwa, uri ubuturo bw'ukuri, watubereye ubwugamo. Benshi muri twebwe dusubije amaso inyuma, twavuga ineza yawe, twavuga ubutabazi twaboneye aho uri, watubereye ba data na ba mama, watubereye byose, warahabaye tudafite epfo na ruguru, warahabaye nta shinge na rugero, warahabaye tutareba inzira, warahabaye twicaye mu mwijima w'icuraburindi, warahabaye twisabira gupfa, warahabaye ibyaha bituruhije, warahabaye mwami w'abantu, warasezeranye utubwira kuzabana natwe kugera ku mpera y'isi, imperuka y'isi uzaba ukiri kumwe natwe ukiduhetse, ntudusiga, niko wavuze, uri kumwe natwe. Nyemerera wongere ucishe kugira neza kwawe uyu mugoroba imbere y'ubuzima bwacu twese, nkuko buri umwe muri twebwe ari umwihariko mu maso hawe, reka ucishe kugira neza kwawe imbere ye mwami, akwibonere maze atware inkuru zitari ibihuha, ajya avuga ngo umwami yarantabaye, ajya avuga ngo umwami naramubonye, ajya avuga ngo umwami yampanaguye amarira ku maso, ajya avuga ngo umwami yarandwaniriye. Mwami nongeye gusaba amahoro n'imbaraga z'umutima ku bategereje kubona kugira neza kwawe, abo turimo tubyina imbyino ntizibona aho zicara mu mutima, aho tuvuga ubwizerwe bwawe, amaso yabo akaba atarimo kububona uyu munsi, kubwo bahagazemo bibarusha imbaraga. Ndasenze mwami ngo batwaze muri iri joro, batwaze, warabisezeranye, baratubwiye ngo abarushye n'abaremerewe nibagusange urabaruhura. Nta bihuha ugira, nta binyoma ugira, nta nubwo ubeshya, nta nubwo ufurata, ntabwo ushyeshya abantu ngo ahari kugira ngo bagukunde cyangwa bagukurikire. Ibyo uvuga byose urabikora. Sabye ubuntu budasanzwe muri iri teraniro Nyaguhora ku ngoma, kugira ngo utwaze abo bose baze gusohokana amahoro y'umutima hano hantu kandi bayagumane.
turavuga amahoro atazanwa n'indirimbo, amahoro atazanwa n'ibicurangisho, amahoro atazanwa n'iteraniro rinini ry'abera, amahoro wowe usuka mu mutima w'uwari uremerewe. Mutwaze mu gihe ategereje kugira neza kwawe, maze azagaruke dufatanye guhamya kugira neza kwawe, tuzafatanye kuvuga ngo uri uwo kwizerwa. Turakwizeye, kidutera kugaruka aho uri nuko ibyo tuvuga, ibyo tubwira abandi, twarakubonye udutabara, twarakubonye udukura mu rupfu, twarakubonye udukura mu bwihebe tutareba imbere. Ibyo bidutera kubibwira abandi. Twasomye inkuru zawe, usanga kuva mu itangiro kugeza mu byahishuwe utarigeze ubeshya. Ibyo wavuganye n'abantu, ibyo bari barabonye n'ibyo batari barabonanye n'umuntu n'umwe, byose wagiye ubisohoza. Uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa. Abahanuzi bavuze ibyawe imyaka irenga 100, bavuga ko umwari azasama inda akabyara umwana w'umuhungu. Imyaka 600, 700 ishize, data urabisohoza. Birenze ubwenge bw'abantu, bitakumvikana. Mariya yaravuze ngo ibyo byashoboka bite ko ntararyamana n'umugabo? Ariko umwuka wawe ari nawe twizeye imikorere ye, aho imbaraga zanjye zitagera, aho ikimenyane cyanjye kitabasha, ubwenge bwanjye butagera. Nizeye ko gukora ku mwuka wera ujye utwikira ibidashoboka bigahinduka ibishoboka. Yaraje yambara umubiri, agenda mu bigihe cye no mu gihugu ushimye ko avukiramo. Yohana yaratwandikiye ngo twaramwiboneye, twamukozeho, maso yacu yaramubonye. Ubwo bugingo bwaraje bubana natwe, turabubona, tubukoraho. Ubwo bugingo nibwo tubabwira. Data tuguhaye icyubahiro. Wabwiye abigishwa bawe kuzapfa ukazuka, ntibabyumva uko bitakwirwaga mu bwenge bwabo. Upfuye barashoberwa ko bari bazi ko birangiye, nkuko natwe tujye dushyiraho akadomo imbere y'amasituwasiyo tubona birangiye. Ariko nyuma y'iminsi 3 urupfu ntirwaguheranye, imva ntiyakugomanye, ubwami bw'umwijima ntibwakugumanye. Hanyuma urangije uratubwira ngo izo mbaraga zakuzuye mu bapfuye ngo nizo zikorera muri twebwe. Mbega ubuntu waduhaye, mbega ubuntu. Turagutegereje, urimo uragaruka. Mugabane wacu nturangirire n'ahangaha, ibihembo by'abera ntibibe n'ahangaha. Turagutegereje, urimo uragaruka. Abamarayika bawe babwiye intumwa ziraramye zireba hejuru, barababwira ngo uko mumureba azamuka niko muzongera kumubona agaruka. Ko bavuze ivuka ryawe rikaba, bakavuga urupfu rwawe no kuzuka kwawe, abantu bakabihamya bikaba. Turagutegereje, urimo uragaruka. Imitima y'abahungu n'abakobwa kutagwira isari n'ahangaha, kutumagarira n'ahangaha, kudakamwamo amavuta. Reka duhorane itoto ryo mu ijuru kubw'imbabazi zawe. Umunezero wageneye abari muri urugendo ubu mugabane wacu twese. Guhora duhembuwe nawe biba umugabane wacu twese. Ibyiza uduhere n'ahangaha turabigushimye. Ariko mwami w'abami, dutegereje ikiruta ibyo ngibyo. Dutegereje ikiruta kubyara, dutegereje ikiruta kubona akazi, dutegereje kubona ikiruta gushaka no gushakwa, dutegereje kubona ikiruta ababyeyi byo tubona abana bacu bagezeho twarabisabye igihe kirekire. Ibyo nabyo ntibabitwimye, kuko aratwenga ko tuzi guha abana bacu byiza kandi turi babi. Mu bubi bwanjye sinigeze guha umwana wanjye, kwifuza ko muhibuye nkiri n'umupagani sinabyifuje, maze no kukumenya ngira iminsi yo kubyuka neza no kubyuka nabi sinigeze nifuza guha umwana wanjye ibuye. Maze ukambwira ngo ko ndi mubi, kandi nkaba nashobora guha abana banjye ibuye bashatse umugati, ntankaswe wowe mwana. Ibyanezeza imitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe, ibyatuma akanyamuneza kagaruka mu maso, ibyatuma dignité n'agashema batakaje kagaruka mu buzima bwabo, ibyatuma baryoherwa no kubaho baguhamya bagukorera. Byina ahangaha birangirira n'ahangaha, ubibahe nyagora ku ngoma kuko urabifite. Tubikiwe kuzaba muri icyo gitondo cy'umuzuko mu mashimwe adashira, tukakumenya nk'uko natwe twamenywe rwose. Maso yanjye akakwibonera,
tuganagurwa amarira yose twarize. Dushoboze kandi gutwara benshi bashoboka. Suka umutima wawe mu mutima wacu turi hano. Hagurutsa abahungu bafite umutwaro w'abarimbuka, hagurutsa abakobwa bafite umutwaro w'abatarakumenya, hagurutsa abinginzi bashobora gusenga kugira ngo igitwikirize umwana Satani yatwikije bene wacu gikurweho. Duha umutima wawe Mwami Yesu, duhindura abinginzi b'ukuri. Reka twe kuba abarinzi ku nkike bizina. Dusoza aya masengesho, curanurira umutima wawe mu wanjye, curanurira umutima wawe mu mutima y'aba bakobwa n'abahungu wahamagaye Mwami. Twe gukizwa nk'abakuwe mu muriro, ahubwo tuzazamukana iminyago myinshi ya bene wacu bakijijwe, y'abanyarwanda bakijijwe, yaho uzemera ko ijwi ryacu rigera. Duha umutima wawe, ikiri priorite mu mutima wawe kibi cyacu. Urakoze Data. Cyubahiro, gukomera, ubutware, ubwenge, ubwiza, byose ni ibyawe. Haleluya. Urakoze Mwami Yesu. Mwami Yesu abaho umugisha, abampera ineza nyinshi nyinshi. Amen. Reka tubasabire umugisha mukiri hano, mwe mugarutse. Reka twerekeze ibiganza ku baririmbyi tubasabire umugisha. Bifuriza ibyiza. Ku maboko ko muyamanuye bugufi kandi ngiye kubasaba amafaranga ubu murayampa. Imana ibahe umugisha. Imana ibagirire neza. Numvise mu mutima wanjye, nyine sinabisabiye uruhushya nta nubwo nabibwiye abo tubana muri komite, ariko numvise mu mutima wanjye dukwiriye guhesha umugisha abaririmbyi. Ubundi ijisho ryanjye riba rireba aho batakoze neza, mba nabazonze. Mba ndeba utamanuye ijipo ngo ageze hepfo y'amavi, mba ndeba iyo batondetse indirimbo nkumva bahereye ahatariho bakinjira ahatariho, kuko indirimbo zigira uko zitondekwa. N'ejo nari ndimo kubibwira mama wabo Emmanuel, kandi Imana imuha umugisha, ariko reka uyu munsi tubahesha umugisha. Iyo bakererewe turabimenya kandi tukabareba nabi, ariko ntitubara inshuro zose bazinduka, ntitubara uburyo igitaramo cyacu kitaba cyiza batakirimo, ntitubara ubwitange bwabo. Benshi ni batoya, bamwe barakora, abandi ntibagira akazi, abandi bakora ibiraka. Nifuza ko tubaha amafaranga. Bagiye kwishyiriraho kode twaturiyeho cyangwa nimero ya Emmanuel. Nkoresha ikihe? Nkoresha nimero ya Emmanuel wakabaho. Emmanuel, Imana imuha umugisha. Emmanuel ni umubyeyi, tujya tumuserereza ngo ataha mu ntara, ataha kuri. Ndatekereza ko ari kure y'abantu bose. Ahise yirwanaho ngo baraturanye. Emmanuel ni umubyeyi wa bano bantu, arabakunda, abagirira umutwaro, iteka mu nama no mu masengesho babavuganira. Imana imuha umugisha. Nimero ya Emmanuel abayishyire hariya ni 0788 51 82 40. 07. Tugiye kubagurira gitoya, ariko nukigira na kinini kikazavamo imodoka nabyo nta kibazo, ariko tugiye just kuba blessing. Amen. Sibyo nshuti z'Imana, murabishyigikiye, turabigendanyemo. 07 0788 51 82 40. Reka uyu munsi tubavugeho ibyiza. Yego tuzabakosora n'abana bacu, twifuza ko bakomerera mu Mwami, bakagwiza amasengesho, bakajya baramya basenze, ariko nabo n'abantu kimwe natwe, nabo bahura n'imijugujugu ya Satani kimwe natwe. Iyo twababuze, yego hari abantu bashobora kwitanga wenda bakabishyura amatike rimwe na rimwe, ko iyo twababuze ntidutekereza n'icyo. Reka tubaheshe umugisha gusa, kandi Imana iguha umugisha, ubahesha uwo mugisha. Mufate telefoni zanyu, ayo mwari mwasizemo nyuma yo gutura. Reka tuba blessing. Emmanuel azamenya uko abibasangiza. Ni umubyeyi mwiza, ni umukobwa mwiza. Se nimero ko mbona bayinyimye, reka nyisubiriremo. 07 88 51 82 40. Ndakomeza nyivuge kugeza igihe yandikira hariya. 07 88 51 82 40. Umwami nibo yatunze inkoni uyu munsi, ariko twese dufite ubwitange. Haleluya. Uyu munsi reka uba umunsi wo turashimira ko baguze amajipo,
turabashimira ko bava mu kazi bakajya gukuramo amapantaro, turabashimira ko bihangana bagakorera Imana n'abaprotokole nuko bamwe n'ubwa mbere bambaye amakanzu ubundi bambaraga amapantaro. Nawe wikundira agapantaro umva uburyo bivunanye, uzi kuva mu kazi agapantaro wenda ariko wajyanye kuri moto ukirukanka ugashyiramo agakanzu cyangwa akagendana. Rero umwami Imana bibahera umugisha. N'ubwa mbere bamwe muri bo bari batangiye kwambara ikanzu zirenze amavi abandi bahinduye inyogosho, mwamwumvise uwo mvuga. Haleluya barimo baragerageza, ni ukuri kose. Imana ibaho umugisha. Imana iguha umugisha bamwe baje basimbuka cyane, turabagabanyisha tuti nimugende buke, byose barabizumva. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Murimo murayohereza umwami Yesu abaho umugisha. Ngiriya nimero iragumaho gatoya. Tubifurize ibyiza, tubifurize gukomera mu mwami, tubifurize kurindwa n'Imana, tubifurize kuzasazira mu gakiza. Guhagarara imbere y'abantu ukiri muto mu rugendo rw'agakiza ni ikintu kitoroshye. Kuba public utarakomerera mu mwami ni ikintu kitoroshye. Imyambi ya Satani igutungaho yose. Niyo mpamvu ubona abaririmbyi bahura n'ibitero byinshi, ariko si abaririmbyi gusa n'abavuga butumwa. Rero tubakunde, tubifurize ibyiza. Ujye uboherezaho isengesho ryawe, kandi nimuhura yacitswe yambaye akamini, umusengere umubwire uti mwana wanjye ejo uzihangana umanureho gatoya nimuhura yitwaye nabi umusengere, umusabire ubuntu bw'Imana, sibyo? Kuko benshi muri mwebwe muzi kuririmba ariko ntimwaje kuririmba. Ndangije kandi mbacyurira umwami Yesu abaho umugisha. Nimwicarire murakoze kubera ko biravuna. Duhurira hano nabo mu materaniro, ariko bagira umunsi wo kurepeta aho bose batega amamoto yabo. Mwami Yesu abaho umugisha. Murakoze ko dufatanyije kino gikorwa. Mwami Yesu abagirire neza. Nanjye mbikore ntarabyibagirwa, navuga gusa. Yesu abaho umugisha. Turi ku munsi wacu wa nyuma w'ano masengesho tujya tugira asoza ukwezi, kandi turabashimira ko mwitabira, turabashimira ko mubisengera mugatumira n'abandi. Umwami Yesu abibahera umugisha. Reka turebe umuntu twabanye uyu munsi gusa tutabanye ejo n'ejo bundi. Zamura ikiganza. Yo, ni benshi disi burya nabo. Imana ibahe umugisha, ibahe byose nk'ibyo twabonye namwe mubihabwe. Haleluya. Nta mururumba dufite, data afite byose. Mubihabwe, mugirirwe neza, kandi mwakoze kuza. Imana ibaho umugisha. Nkuko twavuze ukwezi kwa gatanu tuzaba dufite inyigisho z'umwihariko kuva ku wa gatatu utaha kuzageza dushoje mu masengesho asoza ukwezi kwa gatanu. Ndakwinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo tuzabane muri izo nyigisho kandi tubisengere kugira ngo hazabe impinduka mu mitima yacu. Nugira umugisha wo kwakira icyo twita gukira k'umutima, uzumva itandukaniro ry'ubukristo butakize n'ubukristo bwakize. Nkuko twavuze nta hantu bakanda ngo bite bikemuka, ariko mu muhamagaro RL Ministry ifite ikuriwe na Papa Lambert ndetse na timu yose bakorana, ni uwo muhamagaro wo gukiza imitima, kandi abaciye mu biganza byabo bagakomeza inyigisho bahawe, benshi muri bo bararuhutse, bumvise itandukaniro. Imana nishimwe. Haleluya. Imana rebaho umugisha. Tubana muri iyo minsi yose tuzaba turahangaha dusenga Imana. Nituza gusoza amasengesho uze kwibuka gusengera cya cyifuzo nasabye cyuko Imana yazaduha cyangwa yaduha hacu, kugira ngo tujye tugira uburyo bwo gusenga burambuye. Haleluya. Uko umwami Imana tuyoboye tubisenge. Imana irabifite, sinibiyuzuye ni ibyabo. Mu by'ukuri ntabwo nzi ngo yabigenza gute, yacisha he, ariko ndumva nyizeye. Haleluya. Dukeneye kuba binginzi b'ukuri, dukeneye kwiga gusenga, dukeneye kumera umwanya dusenga. Gusenga nta kundi byigwa birimo gukora, umuntu arimo kubikora, kandi ibyo utazi buriya ntibivuga ko bitabaho. Isi y'umwuka kenshi ntabwo tuyimenya, cyane ikigendanye n'urugamba rwo mu mwuka. Iyo utahuye nabyo ntabwo ubumenya. Umuntu ashobora kwibaza, yaba atabiza kuvuga ati ariko se nka buriya Piensia asenya umwuka w'abatinganyi, umwuka w'abatinganyi ubaho? Ese asenya ngo igicaniro gisenya amago, ubwo ibyo ni ibiki? Ukumva ntubyumva, ariko iyo ugize, niba nabyita umugisha simbizi, ariko iyo uciye nk'ahantu gatoya ugakubitana n'urugamba rwo mu mwuka, gukizwa cyane. Ngo kandi iwacu wenda ntibakizwa cyane, turamuhora ko yihaye gusenga cyane.
abandi bakavuga ati iwacu nta wagenewe gukizwa, bagomba gusinda bagasambana. Rero iyo dusenga ibyo dusenya koko burya birasenyuka kandi koko bibaho. Rero ubwo bwami bw'umwijima n'ibikorwa byabwo bisenywa no gusenga. Haleluya. Abasenga bafite Yesu muri bo nibo babasha gusenya ibyo. Umuvuduko w'ikibi cyo wose ugira izindi mbaraga zitagaragara ziri inyuma yabyo. N'umuvuduko w'icyiza, iyo tubonye abantu benshi bakizwa bongera gushaka Imana, nabyo bifite indi nkomoko mu mwuka. Umwami Imana atugirire neza. Haleluya. Ndabarekura kugiye n'ukuri ntago ndi bubatinzi. Reka dukomeze tuganire. Turimo turavuga ku kwiyiriza, ku gusenga no kwiyiriza ubusa muri iyi minsi yacu hamwe n'Umwami. Nkuko yatuyoboye Piensi yadutangiye gusenga, yavuze niba ari turangiye niba ari dushoje, ariko hari ahantu yavuze ngo ntabwo dushoje ahubwo turatangiye. Impamvu tuba dusengeye hamwe ni ukugira ngo dutyazanye, duhugurane, bikubyarira imbaraga zo gukomeza kugira gahunda yawe yo kubana n'Imana ku giti cyawe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kwiyiriza rero bicisha bugufi twebwe, bimenagura twebwe n'inaringe n'ibindi bintu byose biba bitwubatsemo bidasa n'Imana. Ntabwo kwiyiriza ari ruswa duha Imana kugira ngo imanuke muri standard yayo none dukorere ibyo twashakaga. Oya, ntabwo ari byo. Ahubwo kwiyiriza ubusa no gusenga bimenagura njyewe, bikagenda bimpuza n'uw'Imana yifuza komba we, ndetse bikagenda bimpuza n'ubushake bw'Imana. Ikindi, kwiyiriza ubusa ntabwo ari itegeko, nta nubwo ari na condition ituma Imana igukunda. Imana igukunda kuko Imana ari urukundo. Uretse nawe wakijijwe n'utarakizwa iramukunda. Haleluya. Ikindi, ntabwo kwiyiriza ari condition yo kwemerwa, kuko twemerwa kuko turi muri Kristo Yesu. Gusenga kwawe kwemerwa kuko uri muri Kristo Yesu. Hari igihe nanone dukora ibyo twita umwitozo, iyi myitozo y'umwuka, ariko tugahita tubisimbuza Yesu. Ntabwo bisimbuza Yesu. Nemewe kubera Yesu, wemewe kubera Yesu. Ntabwo rero kwiyiriza ubusa ari itegeko, ahubwo ni nka invitation. Ni ubutumire bwo kwegera Imana, ni ubutumire uhabwa n'Umwuka Wera agashyira inyota mu mutima wawe, hanyuma ukigira hino ukegera Imana. Uyu mwitozo wo kwiyiriza ubusa ni ubutumire bwa Mwuka Wera. Haleluya. Kandi muribuka ko Yesu yavuze ngo umuntu wese ufite inyota aze, hanyuma naza imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Ngo ibyo yabivuze yerekeje ku Mwuka Wera uwo mwizera bendaga guhabwa. Iteka Mwuka Wera mu mwuzuro we, mu kutubaho no kuba kuri twe, biba ku bantu bafite umutima ufite inyota. Haleluya. Si itegeko rero, ntubikore umeze nkaho ari bwuzemerwa n'Imana, ahubwo ni ubutumire wahawe, kandi cyangwa ubwo butumire ukabwemera kenshi gashoboka. Imana ishimwe cyane. Ikindi gituma Mwuka Wera ahita yivanga mu minsi yacu yo gusenga no kwiyiriza, nuko ni nk'ikimenyetso kibwira Imana ngo Mana ngufitiye inyota. Mu by'ukuri ibiryo biraryoha, cyane cyane iyo ufite amahitamo yo kurya ibyo ushaka. Nabwo ntibiryoha. Rero kubyibuza ni ikimenyetso cy'umutima ufite inyota, ukubwira Imana ngo Mana ndabyigomye, ndabyibujije, ndimo ndagushaka. Haleluya. Ni ikimenyetso cyo kubwira Imana ko nyifitiye inyota. Ikindi dushobora kuvuga kwiyiriza ubusa nanone ni ukwishyira Imana. Bya bindi tubona mu Baroma igice cya 12 ko dukwiriye guha Imana imibiri yacu nk'ibitambo byera bishimwa. Ni umwitozo nanone. Nubwo aho ngaho havuga gukoresha ingingo zacu kubesha Imana icyubahiro, ariko kwiyima ibyo kurya bitewe n'inyota yo gushaka Imana nanone ni ukwishyira Imana. Kandi twibwije ukuri, ahantu hose hagiye haba yaba ububyutse muri za generation ziri imbere yacu zakurikiye mu myaka itambutse, iteka habaga hari abantu basenga kandi biyiriza ubusa. Nta muntu uragira guhembuka ko mu mwuka, yo dukunda kwita breakthrough. Nta muntu uragira impemburo yo mu mwuka yo ku giti cye atagize ubuzima busenga kandi bwiriza ubusa. Iteka niwumva mu buhamya bw'abantu uzumva icyo cyo gutobora mu isi y'umwuka, kumva begeranye n'Imana, iteka bagenda babikomora mu bihe byabo byo gusenga no kwiyiriza ubusa, cyane cyane bihojejeho. Imana itugirire neza. Reka tuvuge rero n'aka ngaka, ese birashoboka ko umuntu yakwiyiriza ubusa nabi ntibimugirire umumaro kandi yanashonje? Yego birashoboka, dukurikije ibyo dusoma muri Bibiliya. Turarebaho gatoya muri Matayo 6:16 kugeza kuri 18, kugira ngo tukimenye, hanyuma twebwe ntikitubeho. Kuko mu byo tuzi nanone nk'Abanyafurika cyangwa nk'Abanyarwanda, sometimes cyangwa se benshi muri twebwe cyane cyane bamenye iby'agakiza,
hambere ibyo kwiriza ubusa barabizi. Harimo abantu biriza ubusa bitabagoye kuko babyitoje kuva ari batoya, bakubita yitatu bagakubita. Ariko hari igihe umuntu yiriza ubusa nabi kandi yayakubise. Muri Matayo 6:16 kugeza kuri 18, reka niba twahageze dusome. Haravuga ngo kandi nimwiyiriza ubusa ntimukabe nk'indyarya zigaragaza umubabaro, kuko bagaragaza umubabaro kugira ngo abantu babarebe ko biyirije ubusa. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Mbega ibintu bibi. Ariko weho niwiyiriza ubusa, wisiga amavuta mu mutwe, wiyuhagire mu maso, kugira ngo abantu batamenya ko wiyirije ubusa, keretse so urahiherereye, kandi so ureba ibyiherereye azakugororera. Haleluya, haleluya. Idini rigira imbaraga ku buryo umuntu ashobora kwiyiriza ubusa ariko bikahinduka ibyirato. Ubundi umumaro wo kwiyiriza ubusa no gusenga ni ugutera umutima wanjye guca bugufi no kurushaho kwifuza Imana. Haleluya. No kurushaho kunyoterwa Imana. Ikindi ni bande bicisha nako biyiriza ubusa, n'abanyantege nkeya, kuko nitwe dukeneye Imana. Imana ishimwe cyane. Kwiyiriza ubusa si iby'abanyembaraga, kwiyiriza ubusa ni iby'abanyantege nke bazi ko ntacyo babasha badashobojwe n'Imana. Muranyumva nshuti z'Imana. Iyo rero bimpindukiye ibyirato kandi ibyo murikira abantu ko nabishoboye, ngo ingororano zanjye zirangirira aho ngaho, urumva uburyo ari uburiganya. Satani rero ni umuriganya, iteka gutega, yitegura kudutega udutego kugira ngo ingororano z'Imana n'iby'Imana ari kuduha ntibitugereho. Ngo ndababwira kuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Kubera iki? Biyirije ubusa kugira ngo bereke abantu ko bagira gute, ko biyiriza ubusa. Abarokore nk'abo mwigeze mubana nabo. Ngo ariko weho ni wiyiriza ubusa, wisiga amavuta mu mutwe, wiyuhagire mu maso, kugira ngo abantu batamenya ko yirije ubusa, keretse so urahiherereye, kandi so ureba ibyiherereye azakugororera. Sinzi no numvise ko aka kantu ko kwiriza ubusa karimo n'ibintu by'ingororano. Haleluya. Datureba ibyiherereye, azareba uburyo Rutansi yakundaga gufata breakfast na lunch na dinner, hanyuma mugororere disi kubera uko kwitanga kwe. Haleluya. Datureba ibyiherereye azakugororera. None rero nakubwira ngo mu minsi yawe yo kwiziriza ubusa, sa neza, sokoza umusatsi wawe, siga utuvuta ku munwa, murabizi iminwa nikunda kumagara, sigaho utuvuta, lipstick sigaho ibyo sigaho utuvuta, sigaho karabero. Singoma abantu babone ko wakanyaraye, turi mu yitatu, twebwe kwa Rutanse turi abantu basenga, tujya dukora na 7 days mu cyumba cyo hejuru. Nta kintu biri bumarira umuntu n'umwe, ndetse natwe biraduhombya. Rero siga utuvuta ku munwa, karaba, sokoza, sa neza, hanyuma datureba ibyiherereye azatugororera. None ukibaza se ko tubitangaza. Muri make tubivugana nabo tubihuje. Nanone ntago twabona uko duhamagarira abantu kwiriza ubusa tutabitangaje. Ikindi nabo tubana mu rugo barabimenya ko twariye cyangwa tutariye. Ariko ikiri inyuma iteka Imana ireba icyo twita motive behind, ireba impamvu yaduteye gukora ikintu. Niba uba mu rugo n'abantu ntago bari bukubaze 2 3 ngo se kutarya ngo uvuge ngo munda harandya ngo ejo ngo umutwe urandya, oya, uzabwira ngo turi mu minsi yo gusenga. Ibyo ntago bivuga ngororano z'Imana urazibuze, kuko ntubibabwiriye kubiyemeraho, bibabwiriye kuko mubana kandi mwegeranye. Tubivugana rero nabo duhuriyeho kuri gahunda. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iteka Imana izaha umugisha impamvu yaduteye gukora ikintu. Imana itugirire neza. Kwiyiriza ubusa kandi byaba byiza, nubwo bigomba gukurikira ubuzima bwacu bwa Gikristo, iyo biherekezwa n'ibyiza n'ubundi Imana idushakaho. Ariko ibyo byiza dukora si ibiguzi duha Imana. Ndifuza gusobanuraho gatoya aho ngejeje kumenya muri Yesaya 58, kubera ko hari igihe abantu babigira nko kugurira Imana. Niba niyirije ubusa singaburira umuntu ibyo kurya, ubwo no kuvuga ko Imana itumvise gusenga kwanjye. Ntabwo ari byo. Icyo Imana itubwira ni umutima ukunda gutanga, kandi ntabwo umutima ukunda gutanga ngo ube utabishyira mu bikorwa. Imana nidufasha mu gihe kizaza twarabinonosoye neza, mu minsi yacu yo kwiriza ubusa tuzajya tunatanga, tugira abandi bantu dufasha kurya. Ariko nongera ngubwira ngo ntabwo ari condition. Biramutse bibaye condition twaba dusubiye mu mategeko. Ubwo niba utubahirije n'isabato Imana ntiri bukumve niba. Ariko reka tuhasome kugira ngo bidufasheho gatoya. Yesaya 58, reka dusome twihuse 2 kugeza kuri 11. Icyakora banshaka uko bukeye, bishimira kumenya inzira zanjye nk'ishyanga ryakoraga ibyo gukiranuka, ntirireke amategeko y'Imana yabo.
niko bansaba amategeko yo gukiranuka bakishimira gusanga Imana. Iri ryari ishyanga ryari ryarakomeje imihango yabo n'iminsi mikuru yabo no kwiriza ubusa kwabo, ariko imitima yabo yaragiye kure y'Imana. Akarengane karabaye kenshi mu mujyi, urugomo ari rwinshi, abakomeye barenganya aboroheje, abategeka barenganya abo bakwiriye gutegeka n'ibindi nk'ibyo. Ngo ndetse barabaza bati, mbese igituma twiriza ubusa ntubyiteho niki? Kuri gatatu, niki gituma twibabaza ukabyirengagiza? Mbiterwa nuko ku munsi wanyu wo kwiriza ubusa muba mubonye ko mwinezeza ubwanyu, mukagirira nabi abakozi banyu bose. Umva icyo abashubije. Bari bamubajije, mbese igituma twiriza ubusa ntubyiteho niki? Niki gituma twibabaza ukabyirengagiza? Mbiterwa nuko ku munsi wanyu wo kwiriza ubusa muba mubonye ko mwinezeza ubwanyu, mukagirira nabi abakozi banyu bose. Icyo twabonamo ahangaha nuko iminsi yacu yo gusenga no kwiriza ubusa ni iminsi yo gushaka ikinezeza Imana, si iminsi yo kwikorera ibyo nshaka. Si byo nshuti z'Imana. Kuri kane hagakomeza havuga ngo dore icyo mwiririza ubusa ni ugutongana no kujya impaka no gukubitana ibipfunsi by'abanyarugomo, kuko ubu ntimukiyiriza ubusa. Vuga ngo kera birizaga ubusa ngo bikwiriye, kuko ubu ntimukiyiriza ubusa uko bikwiriye, byatuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. Muri make barabigoretse, barabikora bakabiherekesha urugomo, bakabiherekesha intonganya, bakabiherekesha kujya impaka no kurwana. Nyiri hano reka mvuge, iyo umuntu afite inzara hari ukuntu agira akantu k'agashiha, ariko nugira agashiha ntukagire urekeraho gusenga, nunabwira nabi, kuko Satani adutegera mu minsi y'amasengesho. None yagutegera mu minsi y'amasengesho ko mvuze nabi, ubundi ndakomereza iki kwiriza, reka nirire. Oya, agashiha nikagukomangira, abo kajya gukomangira. Haleluya. Agashiha nikagukomangira ukabwira nabi umukozi wawe, umugabo wawe, umugore wawe, umwana wawe, uzajya umusaba imbabazi. Mubwire uti mbabarira, nanjye sinzi aka kantu aho gahingutse, mbabarira. Nturekeraho kwiyiriza, kuko Satani ahategera abantu. Cyangwa ukumva wari uri mu minsi yo gusenga, nibwo wowe uyibwira ko akaba ifite amahoro menshi, ukumva akanyamunabi kabaye kenshi. Ni umutego wa Satani. Si byo nshuti z'Imana? Imana itugire neza. Kuri gatanu, ugira ngo kwiriza ubusa nshima kumeze gutyo? Mbese ni umunsi umuntu yibabarizamo akubika umutwe nk'umuberanya, akisasira ibigunira, akaryama mu ivu? Ibyo ni byo wita kwiriza ubusa? Ni umunsi Uwiteka yishimira? Mbese ntabwo iminsi yacu yo kwiriza ubusa Data yifuza ko itubera iminsi yo gushoberwa, ukunama nk'urubingo rwakubiswe n'umuyaga cyangwa rwavunitse? Si ibyo ngibyo. Uretse ko hataraba n'iminsi yo kwiriza ubusa, hari abakristo ubuzima bwakubise ku buryo Mana yanjye ahora agenda nk'umurwayi kandi ari muzima. Turabasabira umunezero w'agakiza ngo utahe mu mitima yabo, kuko uwo muntu Satani aramubonabonera, aramubonabona. Bimwe mu mbaraga zidushoboza urugendo ni umunezero w'agakiza. Noneho kwiriza ubusa byaza mugasanga noneho umuntu rwose yabishye, nta kanezero agira, ahora akonje nk'umuntu wanyagiwe. Ndasaba Imana y'imbabazi ngo ikumpere umunezero, nawe uvive, ugire ubuzima. Haleluya. Gatwenge kaze mu maso yawe, mu maso yawe haruhuke. Simvuga iminsi y'ibibazo, kuko twese ko tuba mu isi tugira iminsi ibibazo byakanuye amaso, bigashinyika amenyo, bikatubana byinshi. Iyo minsi ntabwo wakwisetsa. Ariko iyo byabaye ubuzima bwawe bwose, umwaka umwe, 2, 3 mu gakiza, nta gatwenge, warashaririwe, warabihiwe, ni ukwibwa na Satani. Umwami Imana aguhe umunezero. Haleluya. Aguhe umunezero utari uwo kwigirisha, wamwimbere mu mutima. Imana ishimwe. Ntabwo rero Data yifuza ko twiriza ubusa dushobewe, twunamye, tumeze nk'abapfushije. Ni umwitozo mu mwuka turimo gukora, ariko dukomeje urugendo rw'agakiza. Turi kumwe n'Imana yacu, ntabwo yadusize, nta nubwo turimo twiriza ubusa kuko atatwemera. Aratwemera, turi abana be, turi mu busabane, urugendo rurakomeje. Ngo ahubwo kwiriza ubusa nshima ngo nuko mwajya mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mugahambura imigozi y'uburetwa, mukarenganura abarengana, kandi mugaca iby'agahato byose. Ntagire umuntu urenganira bugufi bwawe, ntagire iby'agahato biba bugufi bwawe, ntagire umuntu bika mu mutima wawe ngo habe gereza. Ibyo nibyo ukwiye gusaba Imana, kubohora abari mu mutima wawe, gusaba imbaraga zirekura abo wari warabitsemo, kubabarira abari barakunaniye kubabarira. Ni iminsi yo kubohora ibyo byose, no kutagira umuntu urenganira aho dufite ijambo. Haleluya. Ntukemere ko akarengane kaba ahantu wari kuvuga ibintu bigakosoreka. Ngo kandi ukarekura
ugatanga ibyo kurya byawe, ukagaburira abashonji, ukazana abakene bameneshejwe, ukabashyira mu nzu yawe. Wabona uwambaye ubusa ukamwambika. Ntiwirengagize bene wanyu. Kurekura no kugira neza. Muri make kuko turimo dushaka Imana ko ikora umurimo mu mitima yacu, mu kwiriza ubusa twitoze kuba abantu batanga, abantu barekura. Gucumbikira abashyitsi ni byiza. Uramutse unamucumbikiye muri hoteli ukamwishyurira, nabwo waba ukoze. Abo ni abavugabutumwa, abo ni bene wabo. Ntiducumbikire abakire gusa, ntiducumbikire abareshya natwe gusa. Oya, dukingure umutima wacu, dukingure ubuzima bwacu. Ushobora kuvuga uti se n'umutekano ko habaye mukeya, waraza umuntu utazi, si ibyo ndimo kukubwira, ariko kingura umutima. Nukingura umutima wo kugirirwa neza, uzaza bugufi bwawe uzamumenya. Imana ishimwe cyane. Kandi ntuzamwima ngo ukingirane ineza yawe. Hanyuma rero ibyo byose byaherekejwe no kwifuza iby'Imana isanzwe yifuza. Iyo biherekejwe no kubishyira mu bikorwa, umva igikurikiraho. Kugenda dutangatanga amafaranga mu muhanda kuba dusaba si byiza, ariko ntugahite wima burundu ngo ufunge n'ikirahure. Jya ufata n'akanya ko kubaza n'umutima wawe, si byo? Kuko muri bariya abantu hari uw'Imana begennye ko ari uri bumugaburire. Harimo n'abandi babikoresha nabi, hari n'ukundi byabatera uburara bikabuza gukora cyangwa bakabijyana mu biyobyabwenge. Ibyo byose birahari, ariko cyane cyane twe gufunga umutima. Hari igihe abantu bagira inzara bakaza kupanga ku mago yacu cyangwa ku bipangu byacu. Mu by'ukuri urugo rw'umukristo ntirwagombye gusubizayo umuntu atariye. Ikindi, umuntu wese ugeze mu rugo rwawe nubishobora ujye umwakira. Ntabwo uzi we ko yasize bimeze. Hari igihe asa neza rwose nk'uko ntako nagize, ariko nta kintu ariho. Cyane cyane mujye mugaburira abaseribateri. Umwana w'umuhungu n'umukobwa ntagaci wawe ngo atariye ibiryo nyabiryo, kuko asanzwe arya amandazi n'umugati. Reka nikomereze. Haleluya. Umva icyiza kizava mu mutima urekura, umutima ukunda gutanga. Niwicarana n'umuntu muri bisi ukumva umutima urakubwiye ngo mwishyurire, ujye ubikora. Kera najyaga gusenga, hanyuma njya gusenga mfite itike inzana, rimwe na rimwe ntafite isubizayo, kandi icyo gihe twishyuraga 100 ryonyine. Rimwe rero nicaye muri bisi mfite itike inzana mu Gatenga, twasengeraga inzana mu Gatenga gusenga, itike y'100. Nicaye muri bisi ntazi uko ndibuze gutaha. Umumama twari twicaranye ndamuzi n'umupasiteri yitwa Emilienne, anyishyurira iryo 100. Okay, nasaga neza cyane. Ako narwo nasaga nabi wakeka ko nta 100 mfite. Mama Emilienne aravuga, kandi we ubwo ashobora kuba atabyibuka ko ntacyo byari bivuze kuri we. Aravuga ngo reka nkwishyurire itike mukozi w'Imana. Aranyishyurira. Ndavuga Mana ureba we, ureba we. Mana ureba. Ntabwo narinze agaciro k'100 nakamenye uwo munsi. Mpita mvuga ngo umuntu uzajya twicarana muri bisi n'ubu wampaye arengaho nzajya mwishyurira nitaye uko bimeze, kuko yarantabaye. Haleluya. Igihumbi gishobora kuba kitavuze agaciro gihaye rutansi, ariko undi muntu wagiha kikagira agaciro. Umutima urekura. Impamvu natindaga ahangaha ni ukugira ngo bitakubana kondisiyo nk'izaba abavandimwe bacu. Mwabumvise abavandimwe bacu? Bavandimwe bacu bakora ibintu byiza. Iyo basibye barateka bakagaburira abantu, ni byiza. Ariko kuri bo kugaburira abantu ni kondisiyo yo kwemerwa. Kuri twe kugaburira abantu bikwiye gukomoka mu mutima w'urukundo. Kavuga uti nzara yarandiye ndayizi, reka nyigaburire umuntu. Nubwo waramugize umugisha ntikurye, ariko urabizi kwiryana. Bikomore mu mutima w'urukundo, ntago tugurira Imana. Urumva nshuti z'Imana? Imana ishimwe. Haleluya. Ukuntu rero bizakugendekera ku murongo wa 8 ngo maze rero umucyo wawe uzahera kutambike nk'umuseke, ubukire bwawe buzatoha vuba, gukiranuka kwawe kuzakujya imbere, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye. Maze nutabaza Uwiteka azagutabara, nutaka azavuga ati ndi hano. Niwikuramo agahato no gutunga urutoki no kuvuga nabi, ukihotorera umushonji, niba ari ikiro kimwe ntukigumane. Imana iduha imitima nk'iy'abana batoya. Njya mbibabwira uburyo rimwe natashye mvuye ku kazi muri Faisal, imibare y'irobo y'isukari ari imibare. Hanyuma ngeze mu rugo nsanga abana benshi. Abana banjye bari bakiri bato bavuga ngo mama ngo twabaye benshi. Nabo ubwabo basanzwe ari benshi, murabizi ko ari benshi. Noneho bari babaye benshi kubwo abandi bana bari baje koza. Ako kanya mpita nkubita umubare mu mutwe w'irobo itavamo. Mana y'imbabazi, Mana y'ubuntu bwinshi.
uzasangire no gusanga, ibindi Imana izabyimenyera. Haleluya. Izabyimenyera yo kabyara. Urumva umutima w'abana, ibyo kurya bihari bitahari ntacyo, bo babaye benshi kandi barishimye. Imana ishimwe. Haleluya. Maze nutabaza Uwiteka azagutabara, nutaka azavuga ati ndi hano, niwikuramo agahato no gutunga urutoki no kuvuga nabi, ukihotorera umushonji ugahaza umunyamababaro, umucyo wawe uzahera ko uvire mu mwijima, kandi urwijiji rwawe ruzatamuruka haba amanywa y'ihangu. Uwiteka azajya kuyobora, azahaza ubugingo bwawe mu bihe by'amapfa, azakomeza amagufwa yawe, uzamera nk'urutoki rwuhirwa, kandi uzaba nk'isoko y'amazi idakama. Haleluya. Kwiyiriza ubusa uko Imana ishaka, umutima wacu tukawurekurira Imana. Ikindi mu kwiyiriza ubusa, akantu nifuza gutambikamo niko bavuga kandi tegewe bagatambitsemo ngo kaba atari keza. Nagira ngo nongere twibukiranye inshuti z'Imana, twebwe dufatanyije gushaka amaso y'Imana, twiyiriza ubusa dusenga, ubushake bw'Imana burasumba ibyo usaba. Haleluya. Ubushake bw'Imana burasumba ibyo usaba. Ushobora guhabwa ibyo usaba, singuca intege, kandi komeza usabe. Yaranabitubwiye ngo dusabe rwose tuzahabwa, ariko ubushake bw'Imana busumba ibyo usaba. Ntupfane n'Imana ngo icyo mwapfanaga ngo kiba amasengesho y'iminsi 3 ngo hanyuma icyo washaka nikitaboneka ngo utandukane n'Imana ubwo. Oya, waba utaramenye Imana dushaka. Reka ngurugero rwa Dawidi, ntago turi basome mu bami, no, mu gitabo cya 2 cya Samuel igice cya 12 ze kwasoma. Dawidi yarwaje umwana, yari yabyariye mu cyaha. Amurwaje umwana arembye, kandi Imana yari yamutumye ko umwana n'ubundi azapfa. Amurwaje umwana arembye, Dawidi arambarara hasi, areka kurya, araboroga, arasenga, yinginga Imana ngo Imana imukirize umwana, ariko umwana ntiyakira. None ngo abona abagaragu barimo bavugana, umwana yamaze gupfa nyine, barimo bavugana babuze aho bamuhera ngo babimubwire. Dawidi amenya ko umwana yapfuye. Muri ako kanya Dawidi arakaraba, ava mu magunira, arekeraho kwiyiriza, ararya. Noneho barumirwa, baravuga ati si umwami wariraga akaboroga umwana akirwaye, none ko umwana apfuye akaba ari bwarya. Aravuga ati oya, uyu mwana ntazagaruka hondi, ariko njyewe nijye uzamusanga. Yarazi Imana ye. Haleluya. Mu mafuti ye yarazi Imana ye, Imana y'igitinyiro cyinshi, Imana yo kwizerwa n'igihe ntabyumva. Ibi bintu biragoye, ariko reka nkubwire ko Imana ari yo kwizerwa. Uko bimeze, Imana ni yo kwizerwa. Bimwe mu byago n'amakuba duhura nabyo ni ukubera ko ari ku isi, ibindi byago n'amakuba duhura nabyo ni ibidutera kumenya Yesu. Ni bande bamenye Yesu bari mu byago? Muzamure mbarebe. Imana ibaha umugisha nimureba. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo umuntu atunze iby'isi byose ariko akarimbuza ubugingo bwe, byamumarira iki? Byago n'amakuba rimwe na rimwe bituremamo umutima w'ubumuntu. Umutima w'ubumuntu. Ntabwo mbizi, wenda wowe warawuvukanye, ariko umubyeyi umbwiye ko araje abana inzara, numva binjombye ahantu. Kuko inzara uragasonza uri wenyine, ariko gusonzana abana biragatsindwa n'Uwiteka. Kuko icyo nicyo nzi, ibyo uzi nawe ntabwo mbizi. Rero bimwe mu mibabaro ducamo bidutera kwizera Imana, bikadutera umutwaro wo kuzagirira imbabazi abandi bantu. Haleluya. Ibindi ni ibyago n'amakuba kuko hano ari ku isi. Rero ntupfane n'Imana kuko itashubije right nawe icyo uri musengera. Byibuze umere nka Dawidi, uvuga uti yes, ntibiciyemo nkuko nabishakaga, ariko Mana turakomeje rugendo, nkomeje kukwizera. Haleluya. Nkomeje kugutegereza. Hari igihe bidasubiza ibyo twashakaga, ariko bitubyarira imbaraga. Gusenga bitubyarira imbaraga. Twabivuze ku munsi w'ejo, kwizera kwawe kuzakomera, ntuzamenye igihe wavomerewe, ntuzamenye igihe wagiriye ugwiza imbaraga. Wirekeraho gushaka Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ejo twavuzeho gatoya ku bintu igihe dukwiriye gusenga no kwiriza cyangwa icyo bidukorera. Reka mvuge utundi tubiri hanyuma dusenge dusoze. Gusenga no kwiriza ubusa biduha sensibilité spirituelle, biduha umwuka wumva, umwuka ufite amatwi umwuka ufite amaso, umwuka ushobora gukurura ukamenya. Wenda kumera nk'umwuka w'ubuhanuzi, wenda kumera nk'impano y'ubuhanuzi, kabari uko navuga. Bamwe bahawe guhanura, Imana ishimwe, Imana itanga impano zayo uko ishaka, nanjye izabime nimbona nabishobora ntazabigirira ubwoba. Haleluya. Nawe ibiguhe niba yarabikugeneye. Ariko umuntu uba mu buzima bwo gusenga no kwiyiriza ubusa
kandi mwibuke ko impamvu turimo kuvuga bino bintu ni uko data yansezeranyije ko nitubivuga kenshi tuzagira izo mbaraga, kandi mubaze ikeneye nanjye ndimo. Tagira ngo naje kukwigisha nk'umu expert, ndimo ndakubwira nibwira. Ariko bagira ibihe byo gusenga no kwiriza ubusa, bagira icyo kintu cyenda komera nk'ubuhanuzi, bagira umwuka ukangutse. Hari ukuntu bamenya ibitaraza, hari ukuntu bahagarara ahantu bakamenya ikirere cyaho, hari ukuntu bahura n'umuntu bakamumenya kandi batamuzi, umwuka wabo urakanguka. Ntabwo mvuga siziye musanse, garuka siyo mvuze. Siziye musanse yes ni nziza, iyo ngiyo nyine mbari yabande ntabyo nzi, ariko ndavuga ibivuye ku mwuka w'Imana, kubera gusabana na mwuka wera agakangura umwuka wawe. None umwuka wawe ukagira amatwi, ukagira amaso, ntubimpumyi, ntubigipfa amatwi. Ugashobora guhura n'umuntu ugahita umenya ikintu agiye kuvuga, ugashobora guhura n'umuntu ugahita umenya ikintu agiye kugusaba, ugashobora kugera ahantu ukavuga ahantu saho nkwiriye kuba, nubwo banyeretse ko ari byiza ariko si amahoro, aha naho nubwo mbona bidasa nk'ari byiza ariko nagombye kuhaba. Ukabimenya. Benshi kubera kudasenga no kwiriza turorongotanira ahantu hatariho, ariko kuko tudasenga ntitwirize ntitugira amaso yo kureba niba ariho dukwiriye kuba cyangwa niba atariho dukwiriye kuba. Iyo utangiye kwitanga mu gusenga no kwiriza, Imana ishyira sensibilité mu mutima wawe. Reka nivugire kuri uyu mubyeyi nubwo yari umuhanuzikazi, nko muri Luka 2:36 kugeza kuri 38. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 2:36 kugeza kuri 38, ngo hariho umuhanuzikazi witwaga Ana mwene Fanueli wo mu muryango wa Asheri. Yari umukecuru wa kera, amaze gushyingirwa yamaranye n'umugabo we imyaka 7. Kuri 37 none hamara imyaka 84 ari umupfakazi. Yahoraga mu rusengero aramya Imana, agira gute? Yiyiriza ubusa, asenga ku manywa na nijoro. Muri uwo mwanya nawe araza ashima Imana, avuga ibya Yesu, abibwira bose bari bategereje gucungurwa ku Yerusalemu. Reka turebe umuntu urengeje imyaka 80 uri hano. Nawe turi iteraniro ry'abajene. Uyu mubyeyi yapfakaye amaze imyaka 7. Ahangaha ngo yaragize imyaka 84 ari umupfakazi. Yahoraga mu rusengero aramya Imana, yiyiriza ubusa, asenga ku manywa na nijoro. Niwumva kuramya Imana uramenya ko uyu mutima utari ufite amaganya ya gipfakazi, kandi gupfakara ntekereza ko ari cyo kintu kibi cyaba ku mubyeyi, biragatsindwa n'Uwiteka. Ariko uyu mubyeyi kubw'ubuzima busenga, kubwo gusabana n'Imana, yagumanye ubuzima bwo kuramya Imana, yagumanye imbaraga zo kwiyiriza ubusa kugeza mu bukecuru. Abajene we 84 yiyiriza ubusa, ubwo we wa 20 wa 30 wa 15 kweri amara iyo myaka yose yiyiriza ubusa, atarakiho kuramya Imana kandi asenga ku manywa na nijoro. Haleluya. Yesu aza ari uruhinja rukikiwe n'ababyeyi basanzwe. Mbibutse ko atari Yesu waruje kumurikirwa Imana mu ihekaru. Byari ibisanzwe ko umwana atararenza iminsi 8 harya agomba kuza kumurikirwa Imana. Yaba ari umukene akazana inuma, baba bakize bakazana itungo ryisumbuyeho. Yesu n'ababyeyi be bari baje nk'undi mwana wese, ariko umugore yari afite ijwi ry'Imana. Haleluya. Umukecuru yari afite ijwi ry'Imana. Ubupfakazi ntibwamuzimije, yarakomeje agira imbaraga zo gusenga no kwiriza no kuramya Imana ngo ku manywa na nijoro. Mwuka wera tugarukeho, twuzuza imbaraga, twuzuza inyota. Haleluya. Haleluya. Kandi umuhanuzi nawe wabihawe n'Imana, iyo adakomeje ubuzima bwo gusenga no kwiriza ubusa aratuvangira. Kandi Imana yari yamuhaye ijwi n'ijisho rizadukomeza igihe dukeneye gukomera, rizaduburira cyangwa rikaduhugura cyangwa rikaducyaha. Ariko iyo atakaje ubuzima bwo gusenga asigara areba indamu. Burya birihuta, kandi dukeneye abahanuzi b'ukuri, kandi dukeneye abantu bafite ijwi ry'Imana, kandi nawe urabikeneye kwivuganira n'Imana. Imana iduha imbaraga zo gusenga no kwiyiriza. Haleluya. Bibiliya y'Icyongereza yakoresheje ngo but served God with fastings and prayers. No kuvuga ngo yakoreye Imana kwiyiriza, burya nabyo no gukorera Imana. Yakoreye Imana mu kwiyiriza no gusenga. Imana itugirire neza. Haleluya. Natwe rero nitwitanga mu gusenga no kwiyiriza,
tuzasigwa muri ubu buryo. Tugire prophetic instinct, bari kubavuga, tugire instinct prophetique kubera gusabana na Mwuka Wera ajya duha kubyi. Imana itugirire neza. Haleluya. Ikindi twahamagawe n'Imana turi benshi ahangaha, turimo abakozi b'Imana, nimureke tugaruke kugutegurira ibikorwa by'ubumana by'Imana iduhaye mu masengesho no kwiyiriza ubusa. Ukaba ufite concert, haleluya Joshua we mukaba mufite concert, Imana yarabahaye amajwi meza, tukaba dufite ibiterane turabavuga butumwa, Imana yaduhaye amazina. Reka twe gutinda ku muteguro w'amatara na banners n'ibi byose, dufite igikorwa runaka na misiyo Imana iduhaye, twe gutinda ku ba sponsor bazadutera inkunga tutagira umwiteguro wo gusenga no kwihiriza. Nicyo gituma kubaho kw'Imana kutagaragara mu materaniro yacu no muri za concert zacu, zikagenda zigazasa n'izaba Koffi Olomide, mu mbabare mvuga bigihe cyanjye ubusinza abagezweho zikagenda zigasa gutyo, tugatahira amatara yazimye yacanye. Yes, bari byiza, sound ikaba yanoze, bayitanze amafaranga menshi, ni byiza pe, yamyotsi bazamura ikazamuka, amatara agahinduranya akaducanga, ubundi twagombye gucangwa n'Umwuka Wera. Haleluya. Kuko Umwuka Wera yamanutse abantu bamera nk'abasinze, kandi basinda umunezero. Ntabwo basohoka bajya gukora ibyaha, basohoka barushaho gukunda Yesu. Nshuti z'Imana, dufatanyije urugendo, twahamagawe n'Imana, dufite impano runaka, izamaze kugaragara n'izitaragaragara. Mureke dusubire ku mwiteguro wo mu mwuka mbere ya buri murimo w'Imana wose. Imana nibikugiriye neza, ikaguha ikiraka cyo kujya kubwira abantu ubutumwa bwiza, ikaguha kujya kuririmba ahantu, ikaguha kujya gusengera, ikaguha ikintu cyitwa umurimo w'Imana. Twongere tugaruke mu mwiteguro wo mu mwuka, nshuti z'Imana. Imana idushoboze. Nibwo ibyo dukora bizazana impinduka mu mitima y'abantu. Niyo mpamvu itorero ryo mu gihe cy'ibyakozwe n'intumwa ryagiraga umusaruro mwinshi, barasengaga bakiriza ubusa. Reka dufate urugero rumwe gusa hano mu byakozwe n'intumwa 14:23. Byakozwe n'intumwa 14:23. Ngo nuko bamaze kubatoraniriza abakuru mu matorero yose, batoraga elders, abakuru mu matorero. Kandi elders twebwe hari igihe dushyiraho amatora, hari igihe turebuza cyane, Imana tugarukeho we. Kandi ubwo mubaza cyane, harimo aboherejwe n'Imana, harimo intumwa za Satani, tukareba si uduha amafaranga menshi. Nuko bamaze kubatoraniriza abakuru mu matorero yose, basenga biyiriza ubusa, babaragiza umwami Yesu wo bizeye. Mu kurobanura barasenga bakiriza ubusa, mu kohereza abantu kujya guhagarara mu mirimo barasenga bakiriza ubusa. Niyo mpamvu nusoma muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa n'ahandi hose bagenze, uzasanga aho bageraga hose imbaraga z'Imana zarahagaragaraga, ibitangaza n'ibimenyetso byarabaherekeza. Kubera iki? Inkomoko yabo yabaga ari nzima. Imana itutabare. Wowe wakijijwe, mbere ya buri misiyo yose, mbere ya buri murimo w'Imana wose, mbere ya buri murimo ugutunze wose, mbere ya gutangira ikintu cyose gishyashya, gira umwanya wo gusenga Imana, wiyiriza ubusa, uyoboza Imana inzira, usaba imbaraga z'Imana, usaba gusigwa n'ibindi nk'ibyo. Imirimo yabo yuzuragamo icyubahiro cy'Imana, ibitangaza n'ibimenyetso, kuko babaga bashatse mu maso y'Imana n'umwete mwinshi. Yesu umwana w'Imana mbere ko atangira umurimo turabizi yamaze iminsi 40 asenga, yiyiriza ubusa asenga mbere yuko aza gukora umurimo. Kandi yaravuye mu ijuru afite misiyo iri defini izwi, yashobora guhita akomerezaho. Imana itugirira ubuntu kandi dushoboze. Ndakwinginga kubw'imbabazi z'Imana kugira ngo uyu mwitozo w'umwuka witwa gusenga no kwiriza ubusa tuwugarure bugufi bwacu. Ukiri hano dusoza, reba mu minsi igize icyumweru cyawe, ugira umunsi, ugira iminsi yo kwiriza ubusa no gusenga. Reba mu kwezi kwawe, ushyiremo iminsi. Ubwo mvuga mu cyumweru no kugira ngo ukuremo umunsi umwe cyangwa 2. Navuga mu kwezi no kugira ngo ukuremo 3 yegeranye ikurikirana cyangwa 7, cyangwa uko Umwami Imana azakuyobora. Bibi bintu ufite muri gahunda, bibi bintu ushobora kwandika, bibi bintu ushobora kuvuga uti gahunda yanjye ni iyi, ni uko iteye. Muri iyi minsi yo gusenga nzaba niyiriza ubusa ndimo nasenga. Mbibutse ko ntago ari ukwicisha inzara, ni ukwiriza ubusa no gusenga, tubifatanye. Hanyuma tugabanye ibirangaza.
uyu munsi kubera ko itorero ririmo ryinjira mu bukonje, hari abantu bavuga ngo barafastinga televiziyo, barafastinga telefone. Oya, bafastinga ibyo kurya, hanyuma bakongera bakigomwa n'ibyo bindi. Umwami Yesu aduhana umugisha. Haleluya. Reka duhaguruke dusenge. Imana iguhe umugisha. Ntiwihutire gutaha, turasoza none ahangaha nyuma y'iminota nk'icumi dusangire. Muravyibuka ko dusangira, kandi Imana ibaha umugisha ababidutegurira. Ubutunzi bwanyu mutanga kugira ngo tubaje gusangira, ariko kirazira ntukajya ugenda byibuze udafashe ikintu gitoya. Nubwo babwije, ariko gusangira nawe ni umunezero kuri twebwe, ni ubumwe bwacu. Umwami Imana adushoboze. None asohoka wihute uze guca yifata akantu. Reka dusengere inshuti z'Imana. Dukeneye Imana mu buryo butandukanye. Twari turi mu minsi yo kwishyira Imana ngo idukangure mu myuka yacu, ariko inadutabare aho dukeneye ubutabazi. Kandi ntabwo yica amatwi ngo atatwumva, nta nubwo ahumiriza amaso ngo atatugirira neza. Nyemera duhuze umutima gatoya, duhere ku butunzi budashira, ubutunzi tutazamburwa, kumenya Kristo. Wowe utaramumenya cyangwa utaramwiyegurira, kwigira imbere mu mubano wawe n'Imana, we watangiye urugendo. Munyemerera ari byo dusaba. Inyota twavugaga ni ukuri gwirire mu mutima wawe n'uwanjye, idusohore muri zone comfortable, idusohore mu kamenyero, idusohore muri routine, iduhe imbaraga zo gutsinda ibyaha, iduhe imbaraga zo gutsinda irari ribi. Nta kintu cy'agaciro watunga hano mu isi kiruta ubusabane bwawe n'Imana. Mwuka wera tuzeho atumara ubunebwe. Muri twebwe harimo inshuti z'Imana nyinshi, abantu bakunda Imana ariko batajya binyagambura, bakunda Imana ariko basengera mu ishuka, bakunda Imana ariko kuyiriza biranga, bakunda Imana ariko baterana rimwe mu mezi 3, kandi baradukunda bumva ari n'abarinzi ku nkike, ariko ubu nibagenda ntibazagaruka vuba. Tujye gusaba imbaraga z'Imana. Iyo bagiye kugira nk'abasenga bumva ikintu kimeze nk'amatoni, bahora n'umunaniro ubabuza gusenga, bahora gutsikamirwa batamenye iyo bavuye. Umwanzi arabariganya agahita ku munsi wo gusenga agahita bashyiraho gahunda, bakumva bashaka kuza ariko bareba niyo gahunda bakumva. Turasaba umwuka wera yo kabyara ngo yuzure ubuzima bwacu. Uru rugendo si kubw'imbaraga n'amaboko, ni kubw'umwuka w'Imana. Ni bande basenga? Ni abanyantege nkeya. Ni bande biyiriza? Ni abanyantege nkeya. Ni twebwe abazi ko ntacyo twakwishoboza atadushoboje. Ni twe dutakamba, ni twe duhamagara. Dukeneye izindi mbaraga. Twitwa abarinzi ku nkiki. Umwami Imana yaduhamagariye kudukomeza, kuduhindura, ngo nitumara gukomera natwe duhindura abandi. Gukomera kwacu tugukura mu mwanya tumarana n'Imana. Si ikibazo cy'uko ibikuremereye ari byinshi n'ibyago n'amakuba ari byinshi. Yego ni byinshi, ariko nukomerera mu Mana uzabona uburyo birusha imbaraga. Iyi si iratujegeze, irashaka ko turekura ibyacu byiza, irashaka ko turekura amago yacu, irashaka ko turekura urubyaro rwacu, irashaka ko turegura ibyiza dufite, tukavuga ngo turarushye tubivuyemo. Tuje guhamagara Imana ngo itwambike imbaraga. Mwinginze ntahunga, mwinginze nta cyiza yahawe n'Imana ajugunya, ariko ameze agatakira Imana, agahamagara Imana kugeza igihe ishimwe ry'Imana rizagwira muri urwo rugo, rikagwirira muri ako kazi, rikagwirira muri ubwo buzima, kugeza igihe Imana izaseruka. Reka dusaba ubwo buntu n'izo mbaraga, kuko ntiwabishobora udashobojwe n'Imana. Mu kanya turakurikizaho ibindi byose bidukwiriye tukiri inahangaha. Zamura ijwi ryawe dusengane. Ndakwinginze dusengane. Data, ndagushimira kuri kumwe natwe. Ndagushimira ko waduhamagariye kutugirira neza. Ndagushimira ko waduhaye ubutumire bwo kuza muri iyi minsi 3 nk'abahungu bawe n'abakobwa bawe, Mwami w'abami. Waduhamagariye kutugirira neza, waduhamagariye kuduha imbaraga, waduhamagariye kutwekipa. Twaje mu busabane nawe Mwuka wera. Turasenze muri iri joro ngo imbaraga z'Umwuka wera zitumanukire. Tukuzamuriye amaboko tugira ngo ntago dushoboye, ntago twibashije, ngwino twuzure. Turagutakiye muri iri joro, twuzuza imbaraga z'Umwuka wawe wera, twuzuza imbaraga z'Umwuka wawe wera. Reka umunyantege nkeya muri twe yuzure imbaraga. Utarayishurirwa urukundo rwawe, urumuhishurire Mwuka wera, umuhishurire Kristo, umuhishurire Kristo, umuhishurire ibyo abiciye mu ijuru, umuhishurire imigambi Imana imufitiye. Mwuka wera tuguhaye ikaze mu buzima bwacu. Ngwino wuzure mu ntege nke zanjye maze yahinduka imbaraga. Ngwino wuzure mu byananiraga maze nshobozwe nawe, nshobozwe nawe. Cyagagura ingoyi zose z'ibyaha byatwizigiragaho vuba.
reka uwari ucogozwe n'icyaha kimwizingiraho vuba akaruha akumva ntibizashoboka, akumva ntazabohoka. Imbaraga z'umwuka wera zuzura ubuzima bwe, zimushoboze kunesha, zimushoboze gutsinda mu izina rya Yesu. Reka imbaraga zawe ziduterure, zitwimure, zitumaremo ubunebwe bwo gusenga, zitumaremo ubunebwe bwo kwiriza. Duhabwe imbaraga zawe, imbaraga zawe, imbaraga zawe, imbaraga zawe zitwuzure, imbaraga zawe zuzura abanyantege nkeya muri twe. Utabashaga gusenga, mwuka wera tuwaguhamagaye, ati umuriro wawe mu mitima yacu, ati umuriro wawe, ati umuriro wawe, ati umuriro wawe, umuriro wawe ku gicaniro cyo mu mitima yacu, ku gicaniro cyo amatoni umwanzi Satani yicaje ku bitugu bye, yajya kubyuka bikanga, yajya kwicara ngo asenge agasinzira, aya matoni akubitwa hasi y'umwanya. Ibyo biro n'uburemere bwa Satani bukubitwa hasi y'umwanya mu izina rya Yesu. Umuriro wawe mwami Yesu, umuriro wawe, umuriro wawe, umuriro wawe ku gicaniro cy'imitima yacu, umuriro wawe ku gicaniro cyo mu mago yacu, umuriro wawe, umuriro wawe, imbaraga zawe, imbaraga zawe, imbaraga zawe, imbaraga zawe. Amaraso yawe mwami Yesu namareho uburetwa bwa Satani bwabujije abahungu n'abakobwa gusenga, uburetwa bwa Satani bwatwikiriye urugo rwe, iwabo ntibasenga ngo bikunde, bwatwikiriye ubuzima bwe, amasengesho yaranze, igicaniro cyanze gufata. Amaraso yawe namareho, maraso yawe namareho, maraso yawe namareho, namareho uburetwa bwa Satani, namareho uburetwa bwa Satani. Abagore n'abagabo bongere basengane, abana n'ababyeyi bongere basengane, umuntu ku giti cyongera guhamagara, ijwi rihamagara nirigaruke, nirigaruke, ururimi rwagobwe rugobotoke. Agira ngo asenge ururimi rukagobwa, ibitotsi bikuzura. Uyu mwanya ubwo buretwa ndabumenagura mu izina rya Yesu. Maraso yawe, maraso yawe nakoropi wawe, maraso yawe niyoze mu rugo rwe, maraso yawe niyoze mu cyumba cye, maraso yawe niyoze muri saro ye, maraso yawe nakoropi, maraso yawe, maraso yawe nakureho ikintu cyose kiri mu gipangu cye gituma iwabo nta jwi risenga rihaba. Maraso yawe mwami Yesu amenagura ubwo buretwa, menagura ubwo buretwa, menagura ubwo buretwa. Gicaniro cy'amasengesho kigaruke, kigaruke. Imbaraga zo gukiranuka azihabwe, nawe n'umwana w'Imana, nawe n'umuragwa. Imbaraga zo gukiranuka, ibyo akunda byawe mwana abishobora uyu mwanya, ahabwe imbaraga zo kubibasha, ahabwe imbaraga zo kubibasha. Utarasobanukiwe urukundo rwawe, utaramenya iby'agakiza, akatwikundira gusa, akikundira amateraniro gusa, ariko atarakumenya Yesu, wowe butunzi butagira akagero. Reka amaso yakinguke, igitwikiza umwanzi Satani yamushizeho kugira ngo adahindukira agakizwa gishwanyagurika uyu mwanya. Umucyo mu maso hawe umuvire, mwuka wera amurike mu mutima we, nawe amenya agakiza, nawe amenya imbabazi zibonerwa muri Kristo Yesu, amenya urukundo rutagira akagero ruri muri Yesu, amenya imbabazi yagiriwe, amenya ibyo abiciwe mu ijuru, amenya ko atari ibipindi, amenya ko atari amagambo, amenya ko atari kumenya kuvuga neza, amenya ko atari idini. Ahure nawe mwami Yesu, ahure nawe mwami Yesu. Imbaraga zawe zimanuka mu buzima bw'abahungu, zimanuka mu buzima bw'abakobwa. Imbaraga zawe mwami Yesu zimenagura uburetwa bw'ubusambanyi mu izina rya Yesu, ubusambanyi bw'uburyo bwose. Imbaraga zabwo zimenagurika kuri iki gicaniro mu izina rya Yesu. Abahungu n'abakobwa, abagore n'abagabo basambana babyanga, bakikinisha babyanga, bakareba pornography bahuza imbaraga, izo mbaraga zimenagurika uyu mwanya mu izina rya Yesu. Ubwo buretwa bumenagurika uyu mwanya, ubwo buretwa bumenagurika uyu mwanya mu izina rya Yesu. Imbaraga z'ikinyoma ziyubatse ku rurimi rwe zimenagurika uyu mwanya mu izina rya Yesu. Agambira kuvuga ukuri, ntamenye ikinyoma ko cyamutanze imbere. Izo mbaraga zimenagurike. Saba imbaraga umwana wawe utuye mu buzima bw'ikinyoma, abayeho abeshya, inkuru ze n'impimbano, ubuhamya bwe n'ubuhimbano, ahavuka arahimba, aho avukana arabahimba. Ayi mwami w'abami, mwami w'abami, nguhaye uwo mutima, nguhaye ubwo buzima Yesu, ubufate, mwuzuza amahoro yawe. Agaciro ke kegoba mu nkuru yahimbye, agaciro ke kabe yuko ari umwana wawe, ari umwana wawe. Muhe ubushizi bw'amanga wo gusubira gukosora ibyo agomba gukosora, muhe ubushizi bw'amanga wo kuvuguruza ibyo yabeshye igihe kirekire. Imbaraga z'umwijima zicariye abahungu n'abakobwa wahamagaye, bakamarwa n'ubwoba, bakumva ntacyo bakora,
reka zimenagurike uyu mwanya. Abahungu n'abakobwa wahamagaye bahagurutswe, bahagaraye mu myanya yabo, bagukorere badashingiye ku mbaraga zabo n'ubushobozi bwabo, bashingiye ku zawe wowe uhamagara.